bibeshya yuko baje mu rusengero baba bagirira neza pastor. Hari abandi bibeshya yuko iyatuye amaturo abahaye Imana umusanzu. Hari n'abandi bibeshya yuko iyatuye amaturo baba bafashije pastor. Nkabwo rero ko muri bibeshya. Jyewe ntabwo ntanga icya 10 kubera pastor kuko ndiwe. Ntanga icya 10 kuko Imana yabitegetse, ariko ikaba yarongeyeho yuko mfitemo inyungu. Turaza kubibona uyu munsi. Iyo nkora umurimo w'Imana irategeko ry'imisoro y'ubutaka. Jyewe rero nkunda gusora. Bamaze kushyiraho itegeko ndihuta ndadekarara ndasora. Hanyuma baravuga ati abantu mwese mwasoze mukurikije itegeko, ubwo hari amafaranga mwabitsemo leta. Sibyo. Uyu mwaka ngiye kudekarara ndadekarara ndanyije mbona banditseho ngo uyu musoro warishyuwe. Kubera iki? Hari amafaranga yanjye bandimo. Niyi Imana utanze ikintu iravuga ngo ntacyo umpaye kuko nubundi byo umpaye ni ibyanjye unshubije. Ntabwo ushobora kubikamo Imana nje. None ngiye kukuruka. Uzabona neza muri Bibiliya iteka ryose y'umuriro watangiye kumanuka Imana irababara. Ndetse amagambo bakoresha araremereye cyane. Muri Yeremiya ibice 48 umurongo w'10 Imana iravuga ngo havumwe umuntu wese ukora umurimo w'Imana agononwa. Akurura amaguru. Bivuga ngo ntiyaretse kuwukora ariko awukora agononwa, awukora akurura amaguru. Havumwe umuntu wese ukora umurimo w'Imana agononwa. Mwongeze umuriro rero. Ucane umuriro wake. Imyaka twagenewe n'imirimo twagenewe tugomba kurangiza muri icyo gihe. Noneho muri ino minsi twagize n'ingorane haje inyigisho z'ubuntu. Ahubwo atari ko buri agakiza n'ubuntu kandi nibyo. Agakiza n'ubuntu ariko icyo agakiza gakora ni iki? Agakiza karakubwira ngo hindukira uve mu rubanza rw'ibyaha ugaruke mu busonga bwawe, noneho ukorera Imana utagononwa. Ujye ukorera Imana unezerewe kuko uri umwana w'Imana. Kandi ikindi giye kinezeza nuko ibyo dukora byose tuba turimo kubaka ubwami bwacu. Yesu naza tuzimana nawe. Niba giye bazanshinga umurenge, niba bazanshinga kagari, niba bazanshinga intara, niba usinzi icyo bazanshinga, ariko tuzimana na Kristo. Hari abantu bazi ko tuzaba turi aho ngaho gusa turirimba, ntabwo tuzahinduka korali. Ni ubwami muhembuke. Haleluya. Kandi nimwitegereza muzasanga ko ibyo dukora byose ariko. Nabonye abapastori bakora bagononwa, nabonye abaririmbyi baza kuririmba bagononwa, nabonye abanyamasengesho bagononwa, nabonye kategori zose z'abantu bakorera Imana abamo bagononwa. Ndababeshye se? Tukabikora bagononwa ahantu muri Maraki. Irembo ryera TV. Irembo ryera TV. Murabizi neza kundusha. Nanjye ariko uyu mujyi ngutuyemo. Ariko buryo umunsi Satani azana icyo kintu yadushyize mu murongo wo gutegekwa n'ibintu aho gutegeka ibintu. Niyo mpamvu uzasanga dutinya abadayimoni aho kugira ngo twe tubategeke bo baradutegeka. Niyo uzasanga dutegekwa n'ibintu amafaranga akadukoresha aho kugira ngo tuyakoreshe. Niyo mpamvu uzasanga n'umubiri ugutegeka. Ubundi jyewe ntabwo nduye umubiri. Jyewe ntabwo nduye umubiri. Ntabwo nduye umubiri ufite umwuka. Nduye umwuka utuye mu mubiri. Kuko umunsi bazababwira ngo Antoine yapfuye uyu mubiri nzawubasigira. Mujye mujyane rusororo cyangwa mujyane kuwutwika, sinzi aho tuzaba tugeze. Ko nabyo bizaza. Umubiri nzawubasigira. Mbe nagiye. Bikubwira ngo iyo bakubwiye ngo kanaka yapfuye cyangwa yitabye Imana, jyewe nkunda kwitaba Imana kuko nibyo wumva bivugitse neza. Kuko ngo umubiri usubira mu gitaka, umwuka akajya ku Mana yagutanze. Ntabwo uyu mubiri ari ugenda tuwusiga hano. Sibyo. Ntabwo uyu mubiri wagombye kuntegeka, nagombye kuwutegeka mu izina rya Yesu. Nasubiranye ubutware bwanjye bwo gutegeka umubiri, ngategeka ibintu. Ibyo
noneho reka tubihuze n'inyigisho yacu. Iyo batubwiye ngo atse impano yawe yake, reka tubihuze n'amagambo dukunze gusanga muri Bibiliya. Iki kintu cyo kwatsa impano, burya Bibiliya ikunze gukoresha umuriro mu buryo bwo kongera imbaraga. Amen. Reka mbahe ingero nk'eshatu hanyuma noneho twinjire mu gice turi bwigiye uyu munsi. Ati impano yawe yake, mu yandi magambo Imana ibirimo kukubwira ngo ya ongeramo umuriro, ongeshyiramo akariro, shyiramo akariro, gerageza kwihuta. Ejo twabonye abantu bahawe itaranto, kandi twabonye ko amataranto ni ibyo byose twahawe tugomba gutegeka ibyo byose, kuko Paulo yandikiye abakorinto arabwira ngo ni iki mufite mutahawe. Mu yandi magambo, ibyo ufite byose ni impano. Abantu benshi no muri kino giseke birimo, harimo abatanze ibyifuzo mu nsengero rwose, mbega impano yanjye, nkavuga ni uze abo bantu ntawo, ariko ugomba kuba ari abashyitsi cyangwa ari abakristo batari baje twigaga ibyo ngibyo. Buri kintu cyose ufite ni impano, ahubwo ikibazo ugomba kwibaza ni ukwibaza ngo ariko ibi bintu mfite nabikoreshereza nte impano? Inzu yanjye nayikoreshereza nte impano? Umubiri wanjye nawukoreshereza nte impano? Amafaranga yanjye nayakoreshereza n'Imana? Ubwenge bwanjye nabukoreshereza n'Imana? Ubwiza bwanjye nabukoresheza n'Imana? Buri kintu cyose ufite ni impano y'Imana. Amen. Ariko ikintu cyiza cy'Imana, buriya nuko abantu batabisobanukirwa, ariko uyu munsi turabyumva. Nta nubwo tubikoreshereza Imana, turabyikoreshereza kuko nitwe dufitemo inyungu. Hari abantu benshi nabibonye muri kino gihe cya COVID, nigeze no kubivugaho. Abantu benshi bakavuga ngo twebwe rero ngo COVID yaraje ngo nta n'impamvu yo kuzasubira mu rusengero, ngo kubera yuko ngo corona nishira ngo abantu ntibazagaruka mu rusengero. Hari abantu benshi bazi yuko kuza mu rusengero ari favor, baba barimo kugirira neza Imana. Hari n'abandi bibeshya yuko baje mu rusengero baba bagirira neza pastor. Hari abandi bibeshya yuko iyo atuye amaturo abahaye Imana umusanzu. Hari n'abandi bibeshya yuko watuye amaturo baba wafashije pastori. Nkabwira ariko muri ibeshya, njyewe ntabwo ntanga icya cumi kubera pastori, kuko ndiwe ntanga icya cumi kuko Imana yabitegetse, ariko ikaba yarongeyeho yuko mfitemo inyungu. Turaza kubibona uyu munsi. Iyo nkora umurimo w'Imana, nta nubwo no kugira ngo Imana inyishimire, yanyishimiye ntaranayikorera kuko yankunze nkiri umunyabyaha, ahubwo nkorera Imana kuko nasobanukiwe yuko ibyo mfite byose ni impano. Ntushobora kubika umwenda ku Mana, Imana ntushobora kuyishyiramo umwenda. Ubu ngubu ushobora gufata amafaranga nk'ayaha umuntu, nk'ayamuha hanyuma wenda ntanyishyure, sibyo? Iteka ryose igihe azaba kirimo andi mayo mafaranga, nayo yampa yose azaba arimo kunyishyura, sibyo? Reka wenda mbaha urugero rubi bafashe kubyumva. Umwaka ushize muri iri tegeko ry'imisoro y'ubutaka, njyewe rero nkunda gusora, bamaze kushyiraho itegeko ndihuta ndadekarara ndasora. Hanyuma baravuga ati abantu mwese mwasoze mukurikije iri tegeko, ubwo hari amafaranga mwabitsemo leta, sibyo? Uyu mwaka ngiye kudekarara, ndadekarara ndangije mbona banditseho ngo uyu musoro warishyuwe. Kubera iki? Hari amafaranga yanjye bandimo. Niyi Imana utanze ikintu iravuga ngo ntacyo umpaye, kuko n'ubundi byo umpaye ni ibyanjye unshubije. Ntabwo ushobora kubika Imana umwenda. Icyo wakora cyose iravuga tuzubundi ubwo icyo wampaye ni iki? Si jye wabiguhaye. Niyo mpamvu Pawulo yavuze ngo ni iki mufite mutahawe? Ngo none se niba ari ibyo mwahawe kuki mubyirata? Igihe rero ndagira ngo icyo twaragisobanukiwe, reka noneho turebe urugero. Ati impano yawe, iki kintu cy'umuriro Pawulo yandikiye Abaroma arababwira ngo mutange imibiri yanyu ibi bitambo bizima byera bishimwa n'Imana. Ibitambo babishyiraga hehe? Ku gicaniro, ku muriro. None bakakubwira ngo igitambo, ubundi twebwe ntabwo bavuga hariya, iyo bavuze ngo uhungize impano yawe yake,
ntabwo bavuga ngo atsi impano yawe ntabwo impano tuyatsa n'umuriro sitwe tuwucana umuriro wahari iki imana gusaba niki shyira igitambo ku gicaniro ikintu gishimishije no kuhindukira akaba ari we watsa akaba ari we uhungiza washyize igitambo ku gicaniro none ugiye guhungiza kugira ngo umuriro wake cyane kuko ufitemo responsibility na Yesu atangira kwigisha Yohana umubatiza yaravuze ngo jyewe ndimo ndababatirisha amazi ariko uyu nguyu we uje azababatirisha umwuka n'umuriro bivuga ngo muzava mu bukonje mususuruke ibi tuzabyigaho nitugeranyira mu cyumweru cya gatatu cyangwa cya kane dutangiye kwiga intuza y'umuriro ariko nkunda ndi magambo Imana yari yarabwiye Mose ngo uramubwire ngo ubwira Aroni ngo uyu muriro ujye uhora waka ku gicaniro ntukazime murimo murangurikira kugira ngo bihuze neza tuzabibona mu cyumweru gitaha kugira ngo bihuze neza umenya ngo icyo gicaniro cyubatse muri jyewe jyewe ndi gicaniro kuko Bibiliya iravuga ngo uyu mubiri wanjye ni urusengero rw'umwuka wera so mimbere hagomba kuba mu gicaniro kandi icyo gicaniro nkashyiraho igitambo kandi igitambo nshyiraho ni jyewe ni byanjye byose narangiza nkahungiza ariko muri murankurikira narangiza nkahungiza mu mutima wanjye niho igicaniro kiri kuko ubukonje bwose butangirira mu mutima Imana ikavuga ngo noneho shyira igitambo ku gicaniro nurangiza uhungize kuko uyu mubiri wanjye ni urusengero rw'umwuka wera ariko ibyo tuzabyiga ku mu cyumweru gitaha nidutangira kwiga ku busonga bw'iby'Imana yaduhaye byose shyira igitambo ku gicaniro nurangiza uhungize ujye ugaburira uwo muriro ugaburira uwo muriro kuko muri abantu benshi batangirana umwete batangirana ishyaka hanyuma umuriro ukagenda uzima ukagenda usinzira ukazazima burundu none Imana ikavuga ngo ya wireko uwo muriro urimo muri wowe uzima hungiza kandi aho ujya guhungiza ni hehe si mu rusengero ni muri wowe haleluya niba mwashoboraga kubyumva kuko ibyo ugaburira umutima wawe nibyo bituma umuriro utazima reka tujye kuri uru rugero rw'ibisonga Yesu yavuze ariko mbanze nshimangiza aya magambo Yesu yigeze kubwira itorero ry'i Laodikea arabibwira ngo umva ntushyushye kandi ntukonje kuvuga ngo umuriro wawe wawushyize hagati wawushyize hagati ntushyushye kandi ntukonje none ngiye kukuruka uzabona neza muri Bibiliya iteka ryose y'umuriro watangiye kumanuka Imana irababara ndetse amagambo bakoresha araremereye cyane muri Yeremiya ibice 48 murongo w'icumi Imana iravuga ngo havumwe umuntu wese ukora umurimo w'Imana agononwa akurura amaguru bivuga ngo ntiyaretse kuwukora ariko awukora agononwa awukora akurura amaguru havumwe umuntu wese ukora umurimo w'Imana agononwa mwongeze umuriro rero ucane umuriro wake muhembuke haleluya kandi nimwitegereza muzasanga ko ibyo dukora byose byose ariko nabonye abapastori bakora bagononwa nabonye abaririmbyi baza kuririmba bagononwa nabonye abanyamasengeso bagononwa nabonye kategori zose z'abantu bakorera Imana abamo bagononwa ndababeshye se ukabikora bagononwa harantu muri Maraki ho buriya Imana yarifitanye ikibazo n'abantu bayo yabwiraga abatambyi Maraki buriya ni igitabo kitwereka abantu bagononwa hari ahantu yabwiye abatambyi mu gice cya mbere irabwira ngo umwana yubaha se n'umugaragu kubaha shebuja none ndiba ndi so mwanyubashye muti sibyo Pacifique yavuga ngo twebwe twabaye abana b'Imana Imana ikabaza ngo ke niba mwarabaye abana banjye umwana yubaha se n'umugaragu kubaha shebuja turi mu by'ubwami bw'Imana
niba muri abana cyangwa muri nabagaragu mwanyu washye mute kuko byombi twebwe turabifatanije twe turaba turi ibisonga byo mu bwami bw'Imana ariko turi ibisonga bitandukanye n'ibindi bisonga twe turabana ariko turabana bahawe territory ngo tuyicunge bivuga ngo turi mu bwami bwa data Imana ariko abaza ngo ariko se umwana yubaha se n'umugaragu yubaha shebuja niba ndi so mwanyu bashye mute niba ndi shobuja mwanyu bashye mwanyu bashye mute none ugakomeza akavuga ngo umwana yubaha se n'umugaragu akubaha shebuja none se niba ndi so mwanyu bashye mute cyangwa se niba ndi shobuja igitinyiro cyanjye kirihe mwa batambyi mwe basuzugura izina ryanjye ni kuwiteka nyine ngababaza nyamara murabaza muti izina ryawe twari suzuguye dute nuko mwatuye ibyo kurya bihumanye ku gicaniro cyanjye maze mukabuza muti twaguhumanije iki mwavuze yuko ameza y'Uwiteka ari amanye gisuzuguriro kandi iyo mutambye impumyi mugira ngo ntacyo bitwaye niyo mutambye igicumbagira nirwaye nabwo ngo ntacyo bitwaye mbese bene iyo wayitura shobuja aho yagushima cyangwa yakwemera kukwakira ni kuwiteka baze ari narakomeza akavuga ati hari n'ibindi mukora muravuga ngo gukorera Uwiteka ntacyo bimaze Boze ntabwo mwumvise abantu kenshi babivuga. Mu byo nababwiraga muri COVID abantu benshi baravuga ati kujya mu rusengero ntacyo bimaze. Gukorera Uwiteka ntacyo bimaze. Imana igasubira inyuma ikavuga ngo niba ndi so icyubahiro cyanjye kiriye. Niba ndi shobuja igitinyiro cyanjye kiriye. Amen. None Imana ikavuga ngo noneho havuma umuntu wese ukora umurimo w'Imana. Atawukoranya umwete havuma umuntu wese ukora umurimo w'Imana akawukora go none ntuzabe muri abo ngabo muri Luka 16 niho tugiye kwiga no umugani w'igisonga aravuga ngo Yesu acira abantu umugani w'igisonga kibi ariko umunsi ndabivaho ngaruka ku bisonga byiringirwa ariko burya kugira ngo umenye ibyiza n'ibibi kera twiga ibintu byo kwandika baratubwiraga ngo niba ushaka kugaragaza ikintu ko ari cyiza ujye ukigereranya n'ikibi kandi nushaka kugigaragaza ikintu ko ari kibi ujye ukibangikanya n'icyiza sibyo wenda mbaye nk'urugero ushobora kuvuga ngo ushaka kwerekana ko umuntu akora nabi koko ukavuga ngo uru ni urugero rwiza rw'imikorere mibi sibyo uru ni urugero rwiza rw'imikorere mibi icyo gihe bikubwira ngo rwose urahejeje ni urugero rwiza rw'imikorere mibi bese umuntu ashatse umuntu ukora nabi yagutangaho icyitegererezo uru ni urugero rwiza rw'imikorere mibi iyo nicyo bita contrast nyine ihejeje iyo ushaka kumenya igisonga cyiza na Yesu yakundaga kubikora yajya kwigisha ku kintu cyiza agahera ku kibi arabwira ngo hariho umutunzi wari ufite igisonga cye bakimuregaho ko cyaye ibintu bye mwageze Luka 16 hari umutunzi wari ufite igisonga cye bakimuregaho ko cyaye ibintu bye aragihamagara arakibwira ati ibyo nkumvaho ni ibiki murikira ibyo nakubikije kuko utagikwiriye kuba igisonga cyanjye ahangaha twese tuzahahagarara kuko buri muntu wese azimurikira imitwaro ye hari umunsi twese sans exception nta uvuyemo tuzahagarara imbere y'intebe y'urubanza dusobanure ibyo twabikijwe byose kandi ngo abahawe byinshi bazabazwa byinshi allo abahawe byinshi mu gihe bazabazwa byinshi nyamara twebwe kenshi Imana iguhaye ubuzima burambye icya mbere utekereza nuku maximiza umunezero w'isi tugomba kwinezeza mu buzima igihe tugifite imbaraga zabyo nibyo Salomo yabwiye abasore ati ngaho nimwinezeze igihe iminsi mibi itaraza ngo ariko mwibuke yuko bizagenda bite Imana izagushyira mu rubanza ujye wibuka yuko bizarangira nyiri uwakugize igisonga kubwira ati murikira ibyo wakoresheje iminsi yose naguhaye uzi impamvu hari impamvu bibiri bitubwira neza ngo turi abantu Imana yaremye
ituremeye imirimo myiza yiteguriye kera ngo tuyigenderemo muri Kristo Yesu. Ibyo twese turabize. Ariko Dawidi arangije yandika muri Zaburi 139 ngo nkiri mu nda ya mama nkiri urusoro iminsi yanjye yose yari yanditse mu gitabo cyawe. Haleluya. Bikubwira ngo nubaho imyaka 80 ukabaho imyaka 100 hari imirimo myinshi ubwo Imana iba yarakuremeye ugomba gusohoza muri iyo myaka yose. Ahubwo ikibazo wagombye kugira ni cyo kubyuka buri munsi ukabwira Imana ngo Mana ndabizi neza ubwo wanyongereye iminsi yo kubaho ndi igisonga cy'uyu munsi. Niyihe mirimo myiza wageneye uyu munsi ngo nze kuyigenderamo yinyereke Imana yinyoboremo kugira ngo ushobore kuyisohoza. Tuzabibona muri iki cyumweru gitani tugera ku busonga bw'igihe. Abantu benshi nibagera mu ijuru bazatangara babonye ibintu bagombaga gukora batakoze kubera kutabaza Imana. Nyamuna kubabwira inkuru nasomye ahantu ngo umuntu umwe yagiye mu ijuru hanyuma agezeyo ngo bamuha marayika ngo amutembereze. Ariko iyo ni ya migani n'abavuga butumwa tujya duhimba kugira ngo abantu bumve neza amahame amwe n'amwe y'ubwami bw'Imana. Noneho ngo marayika aramujyana ngo agera ahantu hari ibintu by'ibikonteneri byinshi kandi binini. Aramubwira ati se biriya bikonteneri bibamo iki? Aramubwira ati biriya bikonteneri ati birimo imigisha ijyana n'ubuzima bwa buri muntu. Iyo umuntu yakoze umurimo w'Imana akawusoza hari imigisha ijyana n'uko wakoze umurimo w'Imana. Muzitegereza ibintu byose Imana idusaba bifite imigisha ijyana nabyo. Mwambwiye ngo amen ariko kuko niko bimeze. Petero yigeze kubaza Yesu aramubwira ati ko twasize amasambu yacu n'amazu yacu n'abagore bacu n'abana tukaza kugukurikira. Aramubwira ngo Petero nta gitambo na kimwe washyize ku gicaniro kidafite inyungu mu bwami bw'Imana. Aramubwira ngo muzahabwa ibingana n'ibyo inshuro 100 wongereho n'ubugingo bw'iteka. Haleluya. Umugabo aramubwira ati ati nuko bimeze ati jewe ndahamye. Marayika aramubwira ati ariko nkubwire ubyitondemo ntuje gusura konteneri. Nicyo kintu nabonye cyonyine mu ijuru gitera abantu agahinda kandi bamaze kwinjira kuko baragenda bagasanga ntibakoresheje imigisha yose bagombaga gukoresha kuko ntibasohoje iby'Imana yasabaga byose. Aramubwira ati ubwo nuko utanzire rugiwe jewe nkiri ku isi nakoreye Imana ndaheza nicyo gitumye ndi na hano nuko Yesu yancunguye ariko narangiza nkamuntu mukorera. Aramubwira ati sawa ati mbwira gusaba gasanduka kanjye kari njye kureba. Arambwira ati genda urebe muri alfabe y'igihugu cyawe urebe umwaka wavutsemo nurangiza usubire muri alfabe y'izina ryawe nawe uraza kwibona uhere ku gihugu wakomotsemo. Aragenda gye arareba arashaka ariko ngo agezeyo ngo abona imigisha nta nubwo yagejeje mu cya kabiri asohoka babaye. Marayika aramubwira ati ariko nari nakubwiye mu baremwe bose babaye ku isi uwayimazemo n'umwe wenyine ni uwo bacunguye. Kuko yagendaga avuga ngo data ni ubushake bwawe ariko bwonyine bukoreka ati niyo byamubangamiraga yakoraga ubushake bwa data wa twese. Ni bandi muri twebwe bagenda batyo turiyorohereza nkatwe rero tugeze muri iyi myaka ko rwose twishakira impamvu tukiyorohereza tukagabanya. Ariko reka nkubwire wakwiyorohereza utakwiyorohereza ntabwo uzapfa mbere y'umunsi wawe nta nubwo uzapfa nyuma yawe. Nushaka gukorera Imana utagononwa. Abantu iyo bageze muri imyaka barakubwira ngo ujye witonda ngo bya bindi byawe byo kwiyiriza ngo no gukesha ngo ushobora kurwara siriminaje ijyahe. N'ubundi iyo ugeze kuri imyaka ibitotsi biba byarabaye bikeye ushatse wajya ukesha cyane cyane iyo wiyirijeho ukanguka kare. Ndabeshyara ntabwo mwabibonye. Hari imyaka twagenewe n'imirimo twagenewe tugomba kurangiza muri icyo gihe. Noneho muri ino minsi twagize n'ingorane haje inyigisho z'ubuntu ahubwo atari ko buri agakiza n'ubuntu kandi nibyo agakiza n'ubuntu. Ariko icyo agakiza gakora ni iki? Agakiza karakubwira ngo hindukira uve mu rubanza rw'ibyaha ugaruke mu busonga bwawe noneho ukorera Imana utagononwa ujye ukorera Imana unezerewe kuko uri umwana w'Imana. Kandi ikindi gihe kinezeza
nuko ibyo dukora byose tuba turimo kubaka ubwami bwacu. Yesu naza tuzimana nawe. Nibagiwe bazanshinga umurenge, niba bazanshinga kagari, niba bazanshinga intara, nibusinze icyo bazanshinga, ariko tuzimana na Kristo. Hari abantu bazi ko tuzaba turaho ngaho gusa turirimba, ntabwo tuzahinduka korali. N'ubwami bwa Kristo natwe. Bano bakabwira ngo we shyiramo umurego. Muranabyibuka neza Yohana yarabyanditse mu gitabo cy'ibyahishuwe ngo nuko mbona intebe nini ibayiteye ngo mbona niyicayeho ngo bazana igitabo ngo igitabo kirabumburwa ngo ari cyo gitabo cy'ubugingo ngo abo basanze batanditse muri icyo gitabo bashyira mu nyanja ya kumuriro hamwe na Satani na wa muhanuzi w'ibinyoma n'urupfu n'ikuzimu n'abanyabyaha bose. Cyakora ko ngakwiye nkavuze ndababara konzi ko harimo n'inshuti zanjye zizajyayo, wenda harimo nawo nzabona muri mwebwe nari ndagiye mwaragiye, ariko murambi basaba muzambabarire ntihazagira umuntu wiremera nzabona agiyeyo. Mwese mwakira agakiza ariko mwiyandikije mu gitabo cy'ubugingo nzabasanya tuzahurireyo twese duhari. Niba bavuga batabanyaremera muhaguruke bubone turahagurutse nk'uko ubundi tujya duhagurukanye. Ariko uzi kubona ufite itorero ryiza mu mubiri wazagera mu ijuru ugasanga ntiryari rihari. Ugasanga abantu batanze amafaranga yabo tukubaka urusengero nkuru, batanga amafaranga yabo dushyiramo purafo, batanga amafaranga yabo tugura ibyuma, batanga amafaranga yabo noneho dusigaye dufasha n'abahandi, hanyuma bagera mu ijuru bakavuga ati yo igitabo kirimo ibyo mwakoze kibumburwa wabanje guhumbura igitabo cy'ubugingo. Kuko muzitegereze barabanza bakabumbura igitabo cy'ubugingo hanyuma batanditsemo bose mu nyanja ya kumuriro. Ngo noneho barangije ngo nibindi bitabo birabumburwa ari byo bitabo by'imirimo, ngo noneho buri muntu wese ahembwa bakurikije ibyo yakoze. Haleluya. Aho ngaho no haza muna kandi kani wanze ahembwa bakurikije ibyo yakoze akoranya umwete cyangwa gonono. Bamwe bazagerayo ariko mu gihe cyo guhemba bamvugira ati ariko urabizi wewe wakora gugononwa nubwo wari ukijijwe waragononwaga, wajyaga gusenga ugononwa, bajya guturuka ugononwa, bajya gukora umurimo ukabugononwa, bajya gukora ugonono. Mwongere makariro mwatsi impano yanyu dukorera Imana nta kugononwa. Mwambwiye ngo amene ariko nge ndumva ndi excited kuko nubwo nshaje numva nshaka kuzasaza, ntabwo nzasaza nk'inguruje, nzasaza ahubwo nongera imbaraga. Kuko niko bibiri tubwira ngo ntabwo twebwe tuzasaza nkuko macupa asaza, ntabwo tuzasaza nk'ibintu byose bisaza, ngo no mu busaza bwabo bazagira amakakama n'itoto ngo bazakomeza kwera imbuto kuko batewe mu bikari by'Uwiteka. Mwambwiye ngo amen ariko haleluya. Mwiriwe mwese, mwiriwe uno munsi wa gatanu iminsi yacu 40 bitewe n'uriwe ari gihe twiga muri sogonderi. Iyo twabaga twenda gutaha abantu batangiraga kubara iminsi noneho bakajya bakuramo kandi ka 40 bakagenda bakuramo isigaye. Ariko ngo abakunda gusenga bo bashobora kumva badashaka ariko tubara dutyo ubwo tukaba tuvuga ngo tugereje kuri gatanu dushigajeho 35 iracyahari. Ngo rero ukunda gusenga rwose yihangane iminsi iracyahari, turacyafiteyo 35 yo gusenga kandi tuzayisenga kandi tuzayirangiza. Amen. Ku munsi wa gatanu wa 2022 uyu munsi kuko niwo munsi ubusoza icyumweru kuko ejo ntabwo tuzaterana. Murabizi kwa gatandatu tuharira abantu kugira ngo bicare bonyine bagerageze kwisubiramo, bagerageze kwitekerezaho, bihugireho, hanyuma abatarasomye bakore catch up, mbese nabo bazamure ubu ngubu butumwa bwiza bwa Matayo burimo burarangira. Siko bimeze ku munsi wa gatanu dusoma bwa narangiye huko kuko twagombaga ko uyu munsi turageza kuri 28 hanyuma ejo tuzaba twatangiye Mariko. Rero ubwo ngubwo abatarasomye
bazafata umwanya bakore catch up cyangwa se babe babwibikiye bahere kuri Mariko ejo hanyuma tuzamukane dukomeze tugendane hamwe. Amen. Hanyuma uyu munsi abari n'umunsi wo guhuza inyigisho twize mu cyumweru n'intego y'igiterane. Urabizi intego y'igiterane ndetse n'intego y'umwaka wose iravuga ngo atsa cyangwa hungiza impano yawe yake. Iki cyumweru tukimaze twiga ku butumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Nagiye mbibasubiriramo buriya ushaka kumva neza ubukristo wakumva neza ku butumwa Yesu yaje avuga. Ntabwo Yesu yaje avuga ubutumwa bw'agakiza. Aha niho twakoze ikosa rikomeye cyane, twigishije abantu ubutumwa bw'agakiza. Iyo uburangije inyigisho zawe zirakamo neza ukabura icyo wigisha. Iyo umaze kubwira abantu ko bagomba kwakira Yesu nk'umucunguzi n'umwami, niho uzabona abantu bamwe batangira gushakisha udukoryo ngo barebe yuko ibintu byakuzura. Ariko buriya mbabwije ukuri, turamutse twize ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana twazanarangiza n'imyaka icumi tutarabirangiza. Kubera iki? Ni inyigisho ndende. Ariko ikintu gitangaje, n'abantu bize teoloji usanga kenshi niyo turimo kwiga ntabwo twiga tubitondetse mu buryo bw'ubwami bw'Imana. Nyamara urebye usubiye inyuma nufata inyigisho za Yesu, hafi buri nyigisho yose yigishaga yagaruka kuri iryo jambo ubwami bw'Imana. Muraza no kubibona no mu nyigisho y'uyu munsi, usanga kenshi Yesu atangira kwigisha yatangiye avuga ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Mujya mbibabwira uwahinduye ubwami bw'Imana buri hafi nawe yabihinduye, nawe yagomba kuvuga ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana bwatugezeho. Ahandi akabwira abantu ati ubwami bw'Imana buri hagati muri bo. Na Yohana Umubatiza yatangiye yigisha avuga ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana bwegereje, kuko ntabwo Yohana Umubatiza yazanye ubwami bw'Imana bwazanywe na Yesu. Ariko iryo jambo batangiriyeho ni ngombwa yuko twese turyumva neza. Ririya jambo mwihane naryo twaryigishije nabi. Ubundi bajije abakristo benshi ngo kwihana ni iki, bakubwira ngo ni ukuva mu byaha. Sibyo, ntabwo kwihana ari ukuva mu byaha. Iryo jambo ubwo nabwo twararipfobeje turigarura hasi. Kwihana ni uguhindura imyumvire yawe n'imitekerereze yawe n'imikorere yawe n'imibanire yawe ukabishyira mu murongo w'ubwami bw'Imana. Kuko ubundi ku bwa kavukire tuvukira mu bwami bw'umwijima. Twese nuwavukiye mu rugo rwa pastori, nuwavukiye mu rugo rw'umurokore, we yavutse ari mu mwijima, kuko ntabwo Imana igira buzukuru. Ushobora kuvukira mu mucyo ariko ukavuka uhumye utareba. Niyo mpamvu ndetse Yesu yigeze kwigisha aravuga ati abafarisayo barumaze ngo uravuga ko turi impumyi. Aravuga ati byari kuba byiza ni buryo muhuma mu buryo bw'umubiri. Ati bwo wenda umuntu yari kubahumura. Kuko mu buryo bwa kavukire twese tuvuka iby'ubwami bw'Imana ntabyo tuzi. Tuvuka dutekereza nk'abisi, tukavuka dukora nk'abisi. Iyo rero Yesu avuga ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi, bavuga ngo nimuhindukire, muhindure imitekerereze yanyu, muhindure imyumvire yanyu, muhindure imikorere yanyu, muhindure imibanire yanyu, muhindure imirebere yanyu. Haleluya. Kuko buriya itorero ryuzuyemo abakristo benshi batahinduye imyumvire. Niyo mpamvu ubona ni tubona na burya bujagari bwose. Hari igihe mbona ibintu abantu bakora nkubwo ntose rekawe nivugira ibyo abapastor ukabona nk'ibintu abapastori bakoze. Barase bari abantu bazi neza yuko turi mu bwami bw'Imana. Mbaho urugero rufatika, twigeze kujya ahantu ni muri za 96 nari nagiye kwivumbira ubutumwa ahantu kuko nari ndi mu rugendo ariko ni hano mu Rwanda. Ndagenda njyayo ndicara, noneho abapastori barwanira kuri altari hano, umwe arimo kuyobora undi araza mushikuza mikorofone aravuga ati twe tugomba kuvuga tukabwira ibintu bishya tugiye gukora, icyo bita kurwana. Ariko noneho ndahagarara ndatekereza aho nari nicaye, ariko bariya abantu barwana baza aho barwanira, bariya abantu barwana
bigeze batekereza ku mwami dukorera. Petero yigeze gushaka kumurwanirira afata inkota kandi bari baje kumufata bashyizemo n'imbaraga. Aravuga ati Petero, ibyo ngibyo izo ntwaro si zacu, ntabwo twebwe turwana. Ariko muri ino minsi twebwe icyo rero ryo kikubwira ngo hari igihe dushobora kuba twaranakijijwe, tuvuga ko twakijijwe ndetse tukaba twarazamuwe mu ntera tukaba n'abashumba, ariko tutarumvise neza iby'ubwami bw'Imana. Ni nawe uzakura kumva bya bintu byose twumva ntagiye kurondora, sibyo? Icya kabiri cy'ubwami bw'Imana, iyo usobanukiwe neza ubwami bw'Imana ugaruka mu butware bwawe. Haleluya. Ugaruka mu murongo w'ubutware bwawe ukamenya ngo ubundi Imana ire madamu yaramubwiye ngo ibi bintu byose ubitegeke. Akubwira ngo noneho fata ibintu byose aho kugira ngo bigutegeke, ahubwo ubitegeke. Kuko buriya Satani yaraducuritse. Umunsi Satani atubwira yuko kurya urubuto Imana yabujije bizatuma dusa n'Imana, yaraducuritse. Bivuga iki? Bivuga ngo tugiye kuba dependent ku bintu kugira ngo tugaragare neza. Niyo mpamvu uzumva abantu bakubwira ngo uyu muntu afite ikofi ngo abantu baramukunda. Kwe ntuzakunda umuntu kubera yuko afite ikofi, ntabwo ari uzabukunda, uzabukunda ikofi. Nyamibwira abantu b'urubyiruko ngabwira nti nuba uri umuhungu ukabona umukobwa uhora ukubaza iby'ikofi, ushatse waba umwirinze. Umuntu ukubaza ikofi akakubaza na konte yawe ngo aragukunda, ariko ngo buriya ngo konte yawe ngo bihagaze bite? Ariko muri ino minsi ngo babaye incakura, ariko nibyo baba bambwira, ngewe ntabwo mbizi neza. Basigaye bagenda bagashaka contact muri banke, kamwe ati wandebera konte ya Pacific uko ihagaze. Yamara kumenya konte ya Pacific uko ihagaze, agatangira akamwiyegereza, kamwe ati rwose niyo nasanga utagira n'imbaburo, ntabwo nareka kugukunda. Kandi ubwo yamaze kugukoraho ubushakashatsi arabizi ko hirya ku ikofi ibintu bimeze neza, kandi ibyo mvuga byo birahari. Wenda nkajya mbwiriza rimwe, simbwirize nk'ubu nihari icyumweru cyose, bakajya bampa nibura umunsi umwe gusa, bakavuga ati muzehe ukurabize urashaje uzaze utwigishe umunsi umwe. Ngo ndavuga nk'igihe nzaba afite nk'imyaka nka 90 nshigaye mvuga gusa, bene data ndacyashima Imana nubwo mundeba nshigaye nshyiramo amenyo nayo ngaya mubona arimo nayo nateresheshejemo, nsigaye ninywera amasupu. Ariko niyo naba mvuga gutyo nkaza nkabwira nariko, ariko ndenda kubabwira bene data, iyo ntekereje umurimo numva nyifite umuriro wo gukora, nuko nshaka gusaza. Ntabwo nshaka gusaza nk'ingoroji icu, oya. No mu busaza tuzagira amakakama n'itoto, kuko twatewe mu bikari by'Uwiteka. Atsi impano yawe urinda usaza. Haleluya. Ariko kino gisonga, reka twigarukire ku gisonga. Nababwiye ngo ushaka kugaragaza ko ipusi yirabura uyishyira ku mashuka y'igitare. Iki gisonga baraza babwira shebuja barambwira ati hari hari igisonga kirimo kirakoresha nabi ibyo wagihaye. Ngo araza arakibwira ati wa gisonga cyanjye we, ko nakugiriye icyizere ibyo nakubikije wabimbarurira. Abantu benshi bari muri iyi kategori. Hari ibintu byinshi Imana yaduhaye. Bamwe mwahawe ubwenge, abandi mwahawe ubutunzi, abandi mwahawe imbaraga, abandi mwahawe ibinabiri. Ariko umutunzi wari ufite igisonga kiba kimurega kuko cyaha ibintu turaya. Imana yaguhaye imbaraga aho kugira ngo zigutere umwete wo gukorera Imana ujya kuzikoresha mu byaha. Imana yaguhaye ubwiza aho kugira ngo ubukoreshe ukorera Imana ujya kubukoresha ibyaha. Imana yaguhaye ubutunzi aho kugira ngo ujye kubukoreshereza Imana n'abantu bayo ubwiciraho wenyine. Turi ibisonga byaya. Imana yaduhaye igihe aho kugikoreshereza Imana twigira mu byiza. Turaya. Aramubwira ngo noneho murikira ibyo nakubikije. Ariko iki gisonga Yesu aragishima, aravuga ngo igisonga cyumvise bakibwiye ngo ni kimuri kibyo bakibikije, kiratangira ati reka ubutunzi bwa tatabuja nubakemo avoniri yanjye. Ngo aragenda yegera umuntu, umva uko yabigenjije.
icyo gisonga kirimbwira kiti ko data buje ari bunya cyo butware bwanje nkaba nashobora guhinga nkagira isoni zo gusabiriza ndagirane have nzi cyo nzakora kugira ngo nimara kunyagwa bazandaze mu mazu yabo ngo ahamagara ufite umwenda wa shebuja wese abazu wa mbere ati harya data buje akwishyuza iki aramusubiza inshuri jana z'amavuta ya irayo nawe ati enda urwandiko rwawe wicare vuba vuba wandike 50 gisonga kiragavura cyagiye gukora ro kuvuroma kiragavura kiragavura nkuko benshi babikora muri no minsi ngo maze abazunda ati harya we wishyuzwa iki aramusubiza ati inshuri jana z'amasaka aramubwira ati enda urwandiko wandike 80 kirizigamiye noneho umva ko Yesu yavuze ngo nuko shebuja ashima icyo gisonga kibi ariko ntabwo ari cyiza ashima icyo gisonga kibi kuko cyakoze iby'ubwenge kuko abana b'iyisi ari abanyabwenge kubiga ingoma yabo kuruta abana b'umucyo abana b'isi ni abanyabwenge kubiga ingoma yabo kurusha abana b'umucyo abana b'isi umva ibyo bazi gukora abana b'isi bazi kugavura bakiyubakira amazu sibyo muratuderanje sha mu mucecekejuraho